Igihe isi yari ikiri umujene w'imyaka mikeya cyane, ibirunga byakoze akazi gakomeye cyane kandi k'umumaro. Byatumye habaho ikirere, nacyo gituma ubuzima bushoboka hano ku isi. Gumana natwe ku Ishuri Plus, tugendana intambwe ku yindi, tureba akamaro k'ibirunga. Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze. Iyo utekereje ku birunga, niki gihita kikuzamo byihuse? Ni imigezi itembana ibikoma bishyushye, ni ibyotsi n'ibikungugu bizamuka mu kirere, cyangwa ni amasoko y'amazi ashyushye cyane, cyangwa se wenda ahubwo ni umusozi muremure cyane ukora ku bicu? Iyi misozi, ku dusongero twayo haba hari imyobo igarukira mu nda y'isi. Buri cyose gisohoka mu nda y'ibirunga gisohokera muri iyo myobo. Ibikoma bisohoka mu birunga biba bishyushye cyane, ku buryo uramutse uhegereye ngo urebe muri uwo mwobo, isura yawe yahita ishya igakongoka. Ikirunga iyo kirutse giteza ingorane nyinshi cyane. Kuruka kw'ikirunga ntabwo ari ibintu biri aho gusa, bizana n'ingaruka zikomeye, bitari no ku gace cyarukiyemo gusa, ahubwo hafi ku isi yose. Ibyotsi n'imyuka itandukanye gisohora biteza ikibazo gikomeye cyane. Kuruka kw'ikirunga binyura mu byiciro bitandukanye. Mu cyiciro cya mbere, ibikoma bitangira kwivangavanga mu nda y'ikirunga, ibyo bikaba byateza n'imitingito. Ni wa mwobo wo ku gasongero kacyo hagatangira gucucunyuka umwotsi, nka kwa kundi utetse amazi mu ibinika agashyuha, umwuka utangira kuzamukira mu munwa wayo. Uko gikomeza kurakara, imitingito nayo iratangira. Nyuma y'ibi haba hakurikiyeho icyiciro cyo kuruka. Gusa ibi byiciro ntibiba mu kanya gatoya. Birashoboka ko ikirunga kimwe gishobora gusohora imyotsi kigateza n'imitingito, ariko ntiyite yiruka, ahubwo kikazaruka nyuma y'igihe kirekire. Bityo kuri biriya byiciro bya mbere ntushobora kumenya igihe ikirunga kizarukira. Gusa igihe cyo kuruka iyo kigeze biramenyekana, gitangira gucucunyukamo imyotsi, ivu, ivumbi n'imikungugu byinshi cyane. Cyohereza ibyo byotsi n'ivu mu kirere ku buryo amanywa ahinduka ijoro. Aho kiba cyarutse byarangiye. Ahangaha abantu bagituriye baba bagomba gukiza amagara yabo, byaba na ngombwa bakimukana n'ibyabo byose. Biba ari ibintu biteye ubwoba kandi bidasanzwe. Hanyuma si ibirunga biramutse bitabaho byagenda bite? Ibirunga tubona ubu byabaye byazimye nk'ibyo mu majyaruguru y'u Rwanda bya Sabyinyo, Karisimbi, Bisoke, Gahinga na Muhabura, cyangwa se wenda n'ibitarazima nka Nyiragongo na Nyamuragira binyuzamo bikaruka. Iyo bitaza kubaho byari kugenda gute ku isi yacu? Ese ibirunga iyo bitabaho isi yari kuba ifite ishusho nk'iyi? Oya. Icya mbere ukwiye kumenya ni uko iyo hatabaho ibirunga, ikirere cy'isi kitari kubaho. Kugeza aha, ikirere iyo kitabaho, ubuzima nabwo ntibwari gushoboka hano ku isi. Igihe isi yari ikiri umujene, ibi birunga byakoze akazi gakomeye cyane kandi k'umumaro. Byatumye habaho ikirere. Gute rero? Imyuka yagiye isohoka mu iruka ry'ibirunga niyo yatumye habaho ikirere. Icyo kirere nacyo rero nicyo cyatumye tubasha guhumeka, tugasohora umwuka mubi tukinjiza umwiza, ubuzima bugakomeza kugenda neza. Nyuma y'uko iyi mikorere y'ibirunga itumye habaho ikirere, ni nayo yatumye habaho ubutaka bwumutse, aho abantu bashobora gutura, bakabasha kuhahinga imyaka ibatunga, ndetse bakanahorora amatungo yabo. Mu myaka ibarirwa muri miliyaridi 400 ishize, isi yari ukuzimu kuzuye. Yari isi itagira amazi, yari yuzuye umuriro. Gusa mu nda yayo hari huzuyemo amazi. Aya mazi, bitewe n'ubushyuhe bukabije bw'isi, yatangiye guhinduka umwuka, azamuka mu kirere, asohoka muri gereza muri ubwo buryo. Imyuka y'amazi ashyushye yatangiye kurema ibicu mu kirere, ibicu nabyo bitangira gutanga imvura. Imyuka ishyushye cyane y'amazi yo mu nda y'isi yazamutse ari myinshi cyane, maze izengurutse isi, ibicu bitanga imvura nyinshi. Ibyo ngibyo ntibyafashije mu kugabanya ubushyuhe bukabije isi yari ifite gusa, ahubwo byatumye hanavuka inyanja zuzuye amazi menshi cyane. Mbere na mbere isi yose yatwikiriwe n'amazi. Imvura yamaze amamiliyoni y'imyaka igwa idasiba. Abahanga benshi banemeza ko iyi mvura ari umusaruro w'ibirunga. Iyo bitabaho, nta kirere, nta butaka bwumutse, nta n'amazi byajyaga kubaho. Muri buri gace kabagamo ibirunga byongeye kugenda biruka, bwa bushyuhe bw'ibikoma bukirukana y'amazi yari yaratwikiriye isi, noneho hahandi amazi avuye hakagenda haboneka ubutaka bwumutse butariho amazi. Umuriro usohoka mu birunga biruka watumye havuka ikirere, imvura ziraboneka, ndetse n'ubutaka bwumutse bushobora guturwaho n'ibinyabuzima buraboneka. Ibi ngibi si wo mumaro wonyine w'ibirunga, ahubwo hari akandi kazi gakomeye ibirunga byakoze. Ubutaka bwose buturiye ibirunga ni ubutaka burumbuka cyane. Kubera iki? Ibi nabyo biterwa n'ibyo birunga ubwabyo. Urugero, ikirunga cya Vesuvius cyo mu Butaliyani mu myaka hafi 2000 ishize cyararutse maze gishegesha cyane umujyi wa Pompeii, gihitana benshi cyane. Cyatumye ubutaka bw'ako gace buhinduka ubutaka bwera cyane. Gusa iruka ryacyo ryatumye ubutaka buba ubutaka butumbuka cyane. Iryabaye mu myaka 35,000 ishize n'iryabaye mu myaka 12,000 ishize. Ubutaka bwo muri ako gace nibwo butaka bweramo imbuto nziza cyane kubera ikirunga kiri hejuru yabwo. Mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ibirunga byazanye ubuzima ku isi. Ibinyabuzima bya mbere byagaragaye ku isi ni ibinyabuzima byo mu mazi. Ibinyabuzima biba mu mazi byagaragaye bwa mbere byabonetse mu mariba y'amazi ashyushye. Amazi yo mu mariba yashyushywaga bikomeye n'ubushyuhe bw'isi, akivanga n'imyuka yo mu nda y'isi. Mu myaka 400 miliyari ishize nibwo ibinyabuzima bya mbere byatangiye kubaho muri ayo mazi, bikaba byari ibinyabuzima bigizwe n'akaremangingo kamwe. Abahanga rero bakaba bemeza ko izo mikorobe arizo zikomokwaho n'ibinyabuzima byose bisigaye byo ku isi. Umunsi ku wundi isi yagendaga irushaho gutuza kubera ko uburakari bwo mu nda y'isi bwagiye bugabanuka, kuruka kw'ibirunga kuba guke. Ibirunga byo muri iyi minsi yacu bisohora gake gake imyuka yo mu nda y'isi. Kugeza aha twamenye ko ibirunga ari byo byatumye ubuzima bushoboka hano ku isi. Ibi birunga kandi bishobora gutuma ubuzima buba bubi kurushaho, kuko bifite n'ubushobozi bwo kugeza ubuzima ku musozo wabwo hano ku isi. Hari ibirunga binini cyane bishobora gushyira isi yose mu kaga. Iby'ingenzi muri byo twavuga ni nk'ibyo muri Pariki y'Igihugu ya Yellowstone muri Amerika. Ibi birunga ntabwo ari nk'ibisanzwe by'imisozi miremire. Ibi ngibi byo biri munsi y'ubutaka, si imisozi ihanamye, ahubwo iminwa yabyo iringaniye n'ubutaka ahantu h'ibibaya. Abahanga bakemeza ko buri myaka 600,000 ibi birunga biruka. Igiheruka kuruka bwa nyuma muri byo hashize imyaka ibarirwa mu 640,000 ishize. Gusa amasuzuma n'amagenzura bakoze basanze hashobora gushira ibindi binyejana nka bingahe bitongeye kuruka, kubera ko n'inshuro iheruka iruka ryabyo ryari ritoya cyane ugereranije n'iruka rihambaye ikirunga gishobora kugira. Iyi video nayo twakoze ku iturika rihambaye rya Hiroshima, yakuryohera kuyumva no kuyireba. Gushimiye kubana nanjye kugeza ku musozo w'iyi video, wakoze cyane. Bye.